uherutse kudusura. Ntabwo narimerutse ariko nashe. Unutwunda mari. Ahubwo se mwumbakiriza amata. Nta mata yawe nyeneye. Hani isoni ngo nyakiriza amata. Acyohewe. Sobanura imbere ya nyoko na musaza wawe ibyo wakoze. Kanya. Nicyo wakoreye marene wawe. Kanya. Ubwo herukaga kwa marene wawe nicyo wakoze. Eh? Habaye iki? Ntacyo nigize nkuru. Marita. Eh. Urabizi ko tumaranye igihe nge nawe turi inshuti. Nta kintu cyateri wawe kivuye iwanjye. Turi inshuti rwose uyu mwana w'umukobwa twatugiye gukorera ubukwe nagombaga kumubera marene. Ariko se ubwo siko dusebye? Gute? Ayirutse iwanjye aza kumbwira uburyo yabigenje ngo aratwite. Kanya! Mumbabaye rwose. Ngize amahirwe marene arabivugana n'uzombahe. Ye! Kanya! Urumva ukuntu ntashije isoni mu mutwe. Urikana! N'Imana yo mu ijuru. Marita ngo aragenda ariko se ubundi ubwo mu murebo mubona atarahindutse ahubwo se wowe ubonye uyari wo muti wo gukemura ikibazo weho nk'umwana wawe uriya ni byiza kumuteza mama nk'umwana wanjye si byiza kumuteza nyuma noneho reka mbibereke njye ntabwo rwose nshobora guhagararira icyo manzi nk'iki ngo nyibere marene njyewe reka reka ubure mare oya
I'm going to go to the house. Ndahiro ninge cyagutumye kwiyandarika kandi so natiza kumbaza ubusa. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Go together. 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 Go together.
cyakubwira ukuntu naje naniwe imodoka yaje nchekagura uko byo ni nakure ura ntago agenderwa nk'amasanga 5 5 gusa ehe ararenga eh nuko arabya bintu bashise mu bituma imodoka zitiruka eh babyita speed governor ariko nibyo byiza bituma imodoka Rwanda. Eh? No kwigize mama ni. Usisa. Kuki utampamagaye ngo dore uyu muhungu agiye kunterinda? Eh?
Cyakubwira ukuntu naje naniwe imodoka yaje ncekago uko byo ni nakure ura ntago wagenderwa nk'amasanga 5 5 gusa ehe ararenga eh nuko arabya bintu bashimo bituma imodoka zitiruka eh babyita speed governor ariko nibyo byiza bituma imodoka zitakora gisita mano we se kamako kasimana uranje kuva na kwita nkabyara nabuze unyitaho maze kubyara mbura umuntu mfasha kumeza imyenda y'umwana mbura unekera agakoma ariko kuje Imana ishimwe unizeye ko nawe uri bumfasha urabizi ko ngukunda nani ko ntatuzaga kugutekereza kanya ntekereza ubuzima bayimo nkumva ko bugoye cyane narinzi ko nzasanga warananutse ariko ntunguye no gusanga warabyibushye ahubwo ntiwareba wagira ngo ndayoberwa icyakubyibuhije n'uru rugo rwacu ntayobewe na mamuri urahanga kama Imana irankunda cyane nta kintu kimwe nigeze mba nabyaye neza sinabagwa umva mbaho neza ibaze ko ntajyanwa n'igikoma cy'ababyeyi akora kunungana ahubwo reka njye kugutekera igikoma urabona natangiye no kukwitaho reba n'imisatsi yari yarabaye nk'ibisharagati ndayizinze shasaba reka ngutekere agakoma kwanza Usko mvuye muri Kongo ndabibona rako nambaye nk'abamama kodisi ndishimye ushitse shano kuri impamvu ntahise nzana kugusura nyine n'urwo rugendo nari naragize gusaba byaye umwana mwiza tera kuze bagisore buravukanye ibiro byinshi ntaho namwibyanje mama aragera nterana mbura umuntu n'umunyitaho yatabe Imana narakwanye n'umwana wanjye ndabiza amahane mama wawe n'ubugome bwe Mami atati. Sha, mwana so mwise. Sha, mwana nabaye mwise kwibutso. Kugira ngo ajye nyibutse nyine gikundiro cyanjye. Ndahiro. Sina ni byiza. Sha, urwibutso se buriye bundi. Ariko ndahiro urabukunda. Ariko disi nibyo. Nyine. Shamwana mwiza disi nakuzirikana gare kuri inshuti yanjye urakoze cyane reka ngende hagiye unagwange usa kwirembo yema gusa uzategereza ndahiro ah cyane ndahiro se kazaza vuba sha reka ngende sawa urakoze yego yego Madam, what's it? Nimburi madam, nimba uri ningirwa mukobwa nimba uri nuwagumiwe cyangwa heze kwishiga ntago mbizi. Niko, reka mbanze nkubaze. Musaza watera umwana wanjye nda. Habe wowe nibura no kuza no kureba uwo mwana wavutse. Madam, eh, kugira inama.
I'm going to go to the house. Sekanya. Amakuru ya Sheri wawe Ndahiro. Ndahiro kuba cyaje ntago ndumva kumva mukuru. Musaye ko fitiye ko naga ko tutabana. Mushiki wawe. Sinari namurambye umugabo mwiza. Musore mwiza rwose ushaka kubaka. Yarangiza akamwa. Ariko mama nawe. Uzikusekeje. Uzi muri iki gihe hari umubyeyi ugihitiramo umwana. Oya ntago bikiba. Wanze kugira ngo tubane ni uradore niwe mba ndokoye honje kanya n'ibintu yankoye n'ukuntu yankoje soni ariko mama Ndahiro azagaruka kandi azabana na kanyana nazagaruka kandi bazabana bafitanye isezerano rikomeye oya reka tubive hibyo ngibyo aricyo nashakaga rero cyangenza kanagira ngo nkubwire kandi ntumakanire mama wajye gupfa nagwe kubwiye ko ndi nyina wa kanyana uvuze mama ni ukurupfu rwe uriya mama wawe yapfuye ngiwe ndwaye ndwaye meze nabi cyane yaragiye kunzanira sokanya bageze mu nzira bakora impanuka papa yahise apfa ariko mama we mama wawe ahita ajya mu bitaro ararwara yarwariye deja n'igihe kinini we ndankameze hafi nk'atatu yamfiriye mu maboko ubwiye ko ndiye wamurwaje mama yarabimbwiraga akambwira ko uri inshuti nziza akambwira ko hari unamurwaje arambwira ngo nzajye nkubaka yego gusa mama yari gukira sinzi ikintu cyamwiciye kwa muganga simbizi gusa njyewe nakoze icyo nakagombye mujyana kwa muganga ndamurwaza I'm going to go to the house. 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 I'm going
ngahure yo rekangende sibyo rero nabwo muherekeje harya kubera urwaye impuza akukaguru ngo waratsi ejo naratsikiye bye urakoze ndagukunda rwose kandi urabizi murakoze cyane nyobese ko ari wishe mama wa mugome ngira upfuge ndu mwana w'ikinege uraza kunzikisha amafaranga Kuna wisha mama, wabuzasha, ushirira, kwinyama y'umwishimo, ishiririra ku makara. Mama. Kamari, kama, Kamari. Oui, dada. Non, guide. Non, go, chichi, du chumur. Tu kouab. Bon, kama, y'a mi tio, si on a un kouchian, sa goukou. Mais mon mien, tu mouche chihuahua. On va chercher quoi. Urabizi ko ntakwemera ko bimpumye ahubwo nari nzi ko ya miti twashizemo ifite yagize ikikora Nese basi ko nta n'amafaranga afite se ngo njye kugura umuti Ubu ndakora iki ngayo maso udahuma ko Urashaka iki mu ishakoshi yanjye? Mama ndashakaga amafaranga ngo njye kugurira akanyana imiti. Waramubyaye? Kujya mu rusenda no kuvuga ngo amase itapfa. Eh? Cyangwa ari kwirwaza. Kuyoyo gukora. Nwe warugiye kugira ngo yatware nta nabise. Eh? Ariko reka mbanze uza ava mu mugabo kuko mvuge ngo dore umusore nabyaye. Ko mama akanyana ni mushiki wanjye. Utongera kuvuga. Fati ishakoshi gaba. Na ariko kwita sibaho ngaho kuvuga. Kubakira kazabona umubyizi koko. Genda wirukunza ndi. Bazarera bu, zarera bu. Terorera bu biza. Terurwa mu. Ndabura waraje muri ibintu tabishoboye kabisa. Yiberi ryo ryakunaniye. Umuntu ubyibushye nkawe. Ntabwo nanishobora. Ntabwo nishobora se waje kuzabaka tutakaza.
itahire. Duro muri saa sita itahire. Uzajye gukora akazi ko mu rugo niko gushoboye. Ubuse iyiwe kunandi endakira. Genda. Ndira mu kazi genda. Uzajye gukora akazi ko mu rugo niko gushoboye. Genda genda. Wese wowe warwashe kumara kigendere bose. Igendere. Kakabuye niko kakunaniye koko. I'm going to go to the house. Kasurabona umuntu akubakije akazabona umubyizi koko. Genda wirukunza ndi. Bazorera bu, zarera bu. Terorera bu biza. Terorwa. Ndabona waraje muri ibintu utabishoboye kabisa. Ibyo ryo ryakunani. Umuntu ubyibushye nkawe. Ntabwo rwose waje kuzaba akazi utakaza. Itahire. Duro muri saa sita itahire. Uzajye gukora akazi ko mu rugo niko gushoboye. Ubuse iyiwe kunandi endakira. Genda. Ndira mu kazi genda. Uzajye gukora akazi ko mu rugo niko gushoboye. Genda genda. Wese wowe warwashe kumara kigendere bose. Igendere. Kakabuye niko kakunaniye koko. Kurangije kuruka eh winere sesemi erega mu mugomba kubyakira ibyabaye byarabaye ka ntacho nahindura nakubwira ngo kino cyano kijyane kwa mushiki wa ndahiro warangiza ukiyangira se ndahiro yahita aboneka ukijyaniyo erega mama ndahira baye hari yaba yarigaragaje kera kuko ndahira rankunda ntiyaba hatamfite ikindi ka ntago yakwishimira ko watabona umwana we ntago uzi ibyo abahungu iyo yamaze kukurunguruka akaba yamaze kushaka icyo yagushakagaho ahita yigendera uri kunyumva none ngo ndahira azaza byarise ubuse yacigiye kingana gute eh ngo sasa reka mvugire no kuri kwimana wuzumirwa umva uzumirwa mu buzima bwawe ndabiza hari hose ari kuntekereza kandi mfite icyizere kazagaruka tukabana urabizi bimbere utatuma bimbere
yambariye rero mubwire none aha ngaha musaza wawe uzi ibintu umukoreye araje arambwira ati kanyana yanze akunze ngiye kumuhereza umusore natamwemera yabyemera atabyemera aramutwara ku ngufu nangize ibintu umubwiye ndamubwiye nkumva ndahiro mu mutima wa kanyana ntabwo yabona na rimwe nturiya n'uwa ndahiro ntabwo bishoboka kandi urabizi nawe ukuntu nigeze kuzana wa mugabo Eva nahise nzibuka buriya ntabwo nakongera kuzana ikindi kigabo urakoze mama ndishimye maze ntabwo kuba uburyo nishimye kuba nawe usigamo agaciro kuva ko nkunda ndahiro by'ukuri mama ntimukajya n'impungenge erega ndahiro azaza tubane reka rero umusaza wawe ntamukashe uhita ubimwemerera umubwira uti nibyo ibyo mama yakubwiye nibyo ese ubundi mama ni gute wambwira ko kamara atazi ko nkunda na ndahiro none ahubwo uriya mwana yasaze siko bintunguye ese mama inkweto zanjye zari ziri hariya ziri hehe umva icara hano icara hasi ngaho ntarise kanyana ko ibyo nakubwiye atari byo kanya ibintu mama yambwiye nibyo ibyo nyine nibyo sikuri kunsetsa nibyo nyine wasubiramo kibintu mama yambwiye ari byo isorwa ibiki biragutunguye se ahubwo si cyo numva niki akwaje ngo nubwambere ubyumvise nibyo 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 umva nkubwire kanya urambabaje urambabaje akuma kamara siga nkubiki Musa aka kanya nibwo yibagiye ko nkunda ndahira mureke aku baba wawe n'amafaranga si gusa aku nturanye kuryana jewe ibyo nkubwiye ntabwo nivuguruza nibyo ntabiri ubu sikuru ukuru urutugu rukura rugasumbiza se urifa tukaba ngo ntahe ndatangiye se hano ngo ari mutunga data ndakubwiye ngo ibyo uri kwivugisha ngiye kukwereka ko uro niki kinyabwoya cyabo nicyo cyose biri mu nda ibyo navuze ntacyo ndenza uranyuma so n'ubundi uraratinze umwanya uko ibi byose rusi yambwiye ko tutavukana inde yakubwiye ngo iki mama uraje zana mwakirire mama bacera hano nkubwire mwiriwe mutese hano twaramutse neza ariko banzure bumbwire ikintu cyahindutse muri uru rugo gute ntakuruhije kanyana namukosoye kanyana umukoreye namugukosoreye namuturumbuye mu joro rya kajwiga imbwa n'ibihunyira bivuga namukubise nanamwirukanye namukuye muri uru rugo ubu kanyana nta uri hano nta uri muri runo rugo no mama namwirukanye byemere ubu nagasaga kwa no ku muri uru rugo umva nkubwiye ukuntu namwirukanye nawe nagaruka mama uzamwihoresha wewe mwana wareka nkubwire ndishimye impamvu urwana rwe nukuri nari maze kurambirwa oya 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 wakoze neza oya nanjye nari murambiwe none ukimbwira uko afite nindi wabonye ko nanjye nabeshya oya nta wabonye ikintu ibyo nakubwiye byose ari nawe wabikoyemereye si bikwemereye erega no kubyara umwana ukongera ukagira utyo ukabyara umwana rimwe kabiri gatatu mu rugo mu rugo rw'iwanyu rwose si ukubatesha agaciro birenze huko kaba ari agasuzuguro yaba kwiciye izina nawe ubwawe kandi uzi ko mu mudugudu w'abantu bose bakubwa ariko rero agenda hari ijambo yambwiye ngibazaho rintera n'ikibazo irihe se numvisha avuga ngo n'ubundi rusi yamubwiye ko tutavukana nyine urumva n'umujinya n'umujinya yagize hehe n'umujinya yari yagize apfa kuvuga n'ibyo yari byo byose ariko reka da ngere cyo kunegurira amazi muri dore Imanishimu, na mubeshe, na unafashwe, imanishimu. Njiri ya vuba, njiri ya vuba. Nari njano ngu, mbisabe, mfashe, mumakazi, niyo kawara kukumisi, chao kukura masuku. Kazi,
kunde gusa neza ntuhundara we nta kibazo nako mpinda tabona uhetse n'umwana ubwo surafurute ndarabyaye ubu nagize ikibazo basi niyo mwami imiti nta misero nta kibazo bihuje nuko nifite imyenda yo gufura ubwo ngubwo ngo ino yifure Fanny, scream, call Gazi Gufranes, a bit cover. Don't boil, Jamma Bassett, Tunga, you remember. Usana, when you're so